Ndabasuhuje, mbahaye ikaze kuri Chabi Esport. Amahoro y'Imana abane namwe aho mwese mu bice bitandukanye. Ni umwanya tugiye kuganira ku makuru atandukanye yo hanze y'ikibuga, by'umwihariko muri Premier League, amasitade meza muri Premier League 10 ya mbere, ndetse na capacité cyangwa se ubushobozi bw'aya masitade afite kwakira. Ni Premier League yatangiye mu mwaka w'1992, ubwo ikipe ya Manchester United kugeza kuri ubu ari imaze gutwara Premier League nyinshi, Premier League 13. Ikipe ya Manchester City niyo imaze gukora amateka yo kwitwara inshuro nyinshi zikurikiranya, imaze kwitwara inshuro 4 zikurikiranya. Yakuragaho agahigo k'ikipe ya Manchester United yayitwaye inshuro 2, harimo umwaka w'1998 kugeza muri 2000, ndetse na 2008 kugeza 2010. Stade ya mbere twaheraho n'ubundi ni stade y'ikipe ya Manchester United bayita Old Trafford. Ni stade yakira abantu 74,879, akaba ari stade y'ikipe ya Manchester United iri mu mujyi wa Manchester. Iyi stade ikaba isurwa ku mwaka n'ikigero cy'abantu bangana na 103,120. Ku mwanya wa kabiri turahasanga stade iri mu mujyi wa Londres mu gihugu cy'Ubwongereza, akaba yitwa London Stadium cyangwa se Olympic Stadium. Ni stade y'igihugu cy'Ubwongereza, imwe muri stade y'umujyi wa Londres. Iyi stade ikaba yakira abantu 62,500. Iyi stade ikaba yaratijwe ikipe ya West Ham United kuko bari kubaka stade yabo, ikaba isurwa ku kigero cy'112,125. Ku mwanya wa gatatu turahasanga stade y'ikipe ya Tottenham Hotspur, akaba ari stade yitwa n'ubundi Tottenham Hotspur Stadium, yakira abantu 62,303 bicaye neza, ikaba isurwa ku kigero cy'abantu 7,493, akaba ari imwe mu masitade meza anaherutse kubakwa ari moderne. Ku mwanya wa kane turahasanga stade y'ikipe ya Arsenal the Gunners, ni mu murwa mukuru w'Ubwongereza n'ubundi London, yitwa The Emirates Stadium. Ni stade y'ikipe ya Arsenal nshyashya nayo yavuguruwe, yakira abantu 60,704 bicaye neza. Iyi stade ikaba isurwa ku kigero cy'48,664. Ku mwanya wa gatanu turasanga stade y'ikipe ya Manchester City iri mu mujyi wa Manchester, bakaba yita Etihad Stadium, akaba ari stade y'ikipe ya Manchester City, ikaba ikinira mu mujyi wa Manchester n'ubundi, ikaba yakira abantu 55,097, ikaba isurwa ku kigero cy'abantu 50,000, isurwa ku kigero cy'abantu 55,042. Naho ku mwanya wa gatandatu turasanga stade y'ikipe ya Liverpool, ikaba ari mu mujyi wa Liverpool, akaba umujyi w'inganda, bakaba bayita Anfield Road. Iyi stade ikaba yakira abantu 54,000 ndetse n'abantu 74 bicaye neza, ikaba isurwa ku kigero cy'abantu 79,887. Ku mwanya wa karindwi turahasanga stade y'ikipe ya Newcastle mu mujyi wa Newcastle, bakaba bayita St James Park, ikaba ari imwe mu masitade manini ari mu gihugu cy'Ubwongereza, kuko yakira abantu 52,354. Iyi stade y'ikipe ya Newcastle United ikaba isurwa ku kigero cy'63,821, ikaba ari imwe mu masitade agendererwa cyane. Ku mwanya wa munani turahasanga ikipe ya Aston Villa mu mujyi wa Birmingham. Iyi ngiyi ikaba ifite stade yitwa Villa Park, yakira abantu 42,785. Iyi stade ikaba isurwa ku kigero cy'abantu 82,000 ndetse n'abantu 412. Byumvikana ko ari stade y'ubwami, ni imwe mu masitade asurwa cyane, dore ko mu mujyi irimo ari naho hari ubwami bw'Ubwongereza, Palace yawo. Ku mwanya wa cyenda hari stade y'ikipe ya Chelsea Football Club, ikaba yitwa Stamford Bridge, yakira abantu 40,834. Iyi stade ikaba isurwa igihe cy'abantu 69,968, akaba ari muri stade imwe mu nziza zikuze ziri mu gihugu cy'Ubwongereza, iri mu murwa mukuru wa Londres w'igihugu cy'Ubwongereza. Naho ku mwanya wa 10 ariwo wa nyuma turasanga ikipe ya Everton, ikaba ikina kuri stade yitwa Goodison Park. Iyi stade ikaba yakira abantu 39,572, ikaba isurwa ku kigero cy'63,000 ndetse n'abantu 12. Akaba ari imwe mu masitade 10 ya mbere iri ku mwanya wa 10 mu masitade atandukanye. Hari n'andi mutumvishe harimo za Craven Cottage, St Mary's, za Southampton n'izindi zigiye zitandukanye za Moulinex. Mwakoze kudukurikirana, kubana natwe kuri Chabi Sport, amakuru y'imikino nakagaruka. Shalom.